Imana ikwiyereke, ikwiyereke mu rugamba utinzemo, ikwiyereke mu rugendo wagenze, ikwiyereke mu masengesho wasenze. Ibintu Imana igiye gukora bigiye gutungura abantu bari bazi ko byarangiye. Ibintu Imana igiye gukora bigiye gutuma abantu Amahoro y'Imana abane nawe, wowe udukunda kandi udukurikira umunsi ku munsi. Nk'uko mubimenyereye, iyi ngiyi ni ya YouTube channel yanyu, Umugore w'Inkuba TV. Muramubona rero, muramuzi, muramumenyereye, muramukunda. Ndagira ngo atangire atwibwira, anatubwire icyo Imana ashyize ku mutima we. Turakwakiriye, mukozi w'Imana. Yego, ndabasuhuje. Amahoro y'Imana nabane namwe, mwe mudahwema kudukurikira, kudushyigikira. Imana ibaha umugisha. Nsuhuje abari muri iki gihugu, abari mu gihugu cy'Ubugande, Imana ibaha umugisha. Abari mu gihugu cy'Amerika, Imana ibaha umugisha. Abari muri Canada, mu Bwongereza, muri Kenya, mu Bufaransa, turabasuhuje, Imana ibaha umugisha. Hanyuma twongeye gusuhuza abakunzi bacu, amen, abari mu gihugu cy'u Burundi, abari muri Congo, mwese turabatahije, Imana ibaha umugisha rwose. Ni ngewe wa mugore ugarutse, Mama Pasi, musanzwe mumbona kuri iyi channel. Ndabasuhuje, nagira ngo tugirane ibihe byiza byo gusenga no kumva icyo Umwuka abwira amatorero, amen. Hanyuma akadutangire dusenga Imana. Mana yacu, Mana y'amahoro, Mana itabura uko ibigenza, Mana ikomeye, Mana ihindura ibihe ndetse ukanyuranya imyaka, Mana ihindura amateka, Mana twizeye, hayi Data wa twese tukakwiringira. Jambo ryarambwiye ngo wigeze waganiriza ubwo wari usanze Petero bari kuroba amafi, bavuga ngo nimusige byose munkurikire. Natwe twasize byose turagukurikira mu izina rya Yesu Kirisito. Abadukurikiranye ndabasengeye, baha imbaraga zo gusiga byose, kandi Data wa twese, mitima yose yari ihagaze ihe kugubwa neza no guca bugufi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amen. Imana ishimwe. Nagira ngo tuganire ku magambo y'Imana, ntabwo ari menshi cyane. Mbwira abantu badukurikiranye, mbabwira ngo Imana iracyakora kandi Imana iracyahari, iri mu ruhande rwacu. Imana ishimwe, Imana iracyari mu kazi. Reka nkubwire mwene da, wicika intege ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara, bikanyemeza yuko asubiza. Imana itugirire neza. Ndagira ngo mvugane nawe udukurikiranye, wizere Imana byonyine. Abantu muri iyi minsi kwizera kwabaye gukeya, kwizera gutuma bacika intege, kwizera gutuma basubira inyuma. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo abazi Imana yabo bazakomera kandi bakomeze banayiringire. Iringire Uwiteka, kuko niwe mugabo uvuga ijambo ntiyisubire, niwe mugabo uduheka ntadushyire hasi. Ababyeyi batubyaye baraduhetse baratwururutsa, ariko Imana ntijya idushyira hasi igihe cyose. Haleluya! Iraduheka. Iyo ibonye ugiye gutana irakubyutsa, iyo ibonye inzira zanze iraguhagurutsa. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu nagira ngo nkubwire ngo iringire Imana yonyine, niyo izakora imirimo. Imana ishimwe kandi Imana ituganze. Iringire Imana, niyo ijya ikora imirimo, igikora imirimo ikanyuranya amaboko, igikora imirimo ikanyuranya imyaka, igikora imirimo ikakwibagiza ubutayu wanyuzemo, igikora imirimo, Imana ishimwe, ikakwibagiza aho wavutse mu bisekuru bibi, igikora imirimo, Imana ishimwe, hanyuma igahindura amateka. Imana ihindura amateka kandi irema igikomeye ku buzima bwawe, irema ijambo rikomeye, irema igikomeye, yongere igire ikintu ikuvugaho kugira ngo umutima wawe wongere wizere Uwiteka. Imana ishimwe, wongere wizere Uwiteka, kuko niwe byiringiro by'abamwizeye. Haleluya! Namaze kumenya yuko turi mu isi, dufashe ibihe mu ntambara, ariko ibyo bihe ntibyadukura ku Uwiteka, ibyo bihe ntibyatuma ducogora, ibyo bihe ntibyatuma dusubira inyuma, ahubwo wizere Imana. Amen. Reka dusomane ijambo riri mu gitabo cyo Kuva. Turasoma amagambo yaho, igitabo cyo Kuva ibice 14, ndasoma ku murongo wa 24 wonyine. Haravuze ngo mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururira mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Imana itugirire neza, haleluya. Amen. Dusomye amagambo y'Imana, Imana ishimwe. Aravuze ngo mu gicuku cya nyuma, sinzi igicuku uhagazemo mama, sinzi igicuku utinzemo papa, ariko haravuze ngo mu gicuku cya nyuma Witeka yitamururira Abisiraheli, yiyerekana mu nkingi y'umuriro ndetse no mu nkingi y'igicu. Ingabo z'Abanyegiputa zicikamo igikuba. Imana igira ibintu icamo igikuba byari bikumazeho iminsi. Amen. Imana ishimwe. Mu gicuku cya nyuma, watinze mu gicuku, wasengeye mu gicuku, haleluya. Abantu bagutindije ku musozi, cyo ni igicuku. Wakoze akazi, haleluya, akazi kabamo akagambane, nicyo ni igicuku. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Watinze ku gisuzuguro cyo kubyara, nicyo ni igicuku. Imana ikwiyereke, yitamurure mu nkingi y'umuriro, mu nkingi y'igicu, ikwiyereke. Ngo imaze kwitamururira Abisiraheli, hanyuma ngo Uwiteka abwira Mose. Abisiraheli nta kwizera bari bafite, kuko barebaga izi ngabo bakomana zirakomeye. Ariko ndagira ngo nkubwe ngo ibikwirukansa nubwo bikomeye, Uwiteka ari hejuru ya byose, abirusha amaboko. Uwiteka ari hejuru ya byose, abirusha imbaraga. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe udukurikiranye, wizere Imana byonyine, urabona igitangaza. Aleluya. Ngo abwira Mose ngo rambura ukuboko hejuru, rambura. Ufite iki mu ntoki? Amubwira ngo mfite inkoni. Uwiteka abwira Mose ngo rambura inkoni hejuru y'amazi. Haleluya. Imana igira ibintu igutegekera, haleluya, kugira ngo abo bantu bagufasheho ijambo bamenye ko Uwiteka ari we byose. Imana ishimwe. Ngo Mose amaze kurambura inkoni hejuru y'amazi, amen, haleluya. Iyo nsomye iri jambo numva nsubiyemo ibyiringiro. Muririmbyi yarambye ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane kwa Data. Amen. Ngo arambura inkoni hejuru y'amazi, ngo amwe ajya ukwayo, andi ajya hepfo, andi ajya ruguru. Hanyuma ngo Abisiraheli bambukira ahumutse. Mana ikuremera igitangaza cyumutse. Haleluya, haleluya. Irema igitangaza gituma ba bantu bavuze bamenya ko wavuganye n'Imana, bamenya ko wayisenze. Irema igitangaza gituma wambukira ahumutse. Aho wari uri hari mu isayo, ariko Uwiteka arema igitangaza, ngo barambuka bageze hakurya, yarabiyeretse mu nkingi y'umuriro. Imana ishimwe. Imana ikwiyereke, ikwiyereke mu rugamba utinzemo, ikwiyereke mu rugendo wagenze, ikwiyereke mu masengesho wasenze, ikwiyereke mu butayu utinzemo. Nikwiyereka rata, ba bandi bari bazi ko byarangiye baramenya ko byatangiye. Nikwiyereka, bamwe bari bazi ko ugiye gupfa baramenya ko ubayeho. Haleluya. Imana ishimwe. Nikwiyereka, Imana ihimbazwe. Biramenyekana ku musozi utuyeho, biramenyekana mu kazi utinzemo, biramenyekana. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo bamaze kwambuka bageze hakurya, Uwiteka arongera abwira Mose. Izi ngabo zari zabakurikiye, Imana yanangiye umutima wa Farawo. Ese nta bintu bizaba byarakuzengereje winangiye mu mutima wawe? Haleluya. Ngo ingabo za Farawo zose zimaze kugera mu nyanja mo hagati, Uwiteka abwira Mose ngo ngera urambure inkoni hejuru y'amazi, hejuru y'inyanja. Haleluya. Mana ikuramburira ukuboko. Nikuramburira ukuboko, amateka azahinduka. Nikuramburira ukuboko, urushako ruzaboneka. Nikuramburira ukuboko, Imana ishimwe, ubwo burwayi urwaye buzakira. Nikuramburira ukuboko, intambara uhagazemo zizahagarara. Nikuramburira ukuboko, haleluya, haleluya, Imana ishimwe, abavuze ko utazarwubaka uzarwubakana bagihari. Imana ishimwe. Barangije ngo bamaze kugera hagati mu nyanja, ngo arambure inkoni hejuru y'inyanja, ngo y'amazi ya ruguru n'ayo hepfo ngo arasubirana. Hanyuma Abisiraheli baterwa ubwoba n'ibintu babonye. Ibintu Imana igiye gukora bigiye gutungura abantu bari bazi ko byarangiye. Ibintu Imana igiye gukora bigiye gutuma abantu bari bazi ko upfuye, haleluya, bamenya yuko Uwiteka ari we Mana wakuvuzeho bataravuga. Imana ishimwe. Imana ijya ituvugaho badahari, ijya ituvugaho basinziriye, ijya ituvugaho. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo iyo ivuze ivugira mu ibanga, ariko yabisohoza rubanda rwose rukabibona. Imana ibisohoze kugira ngo rubanda rwose rubibone. Ngo barangije ngo bahinduke, babona imirambo y'Abanyegiputa iri kureremba hejuru y'amazi. Imana igira ibintu irerembesha hejuru y'amazi. Imana igira ibintu, haleluya, ikunkumurira mu nyanja. Uwo Farawo ngo yari azi ko, haleluya, yabasingiriye. Ibyo ubona, icyo kibazo ubona uhagazemo cyakuzengereje, cyakuzambije, haleluya, Imana izanye amaboko, izanye amaboko akomeye ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Ubwo burwayi wivuje igihe kirekire, ugatanga amafaranga, Imana izanye amaboko, haleluya, Imana ihimbazwe cyane. Hanyuma aratangwa imirambo ireremba hejuru, ngo baterwa n'ubwo bahinda umushyitsi, bongera gutinya Imana. Imana ikora ikintu gituma wongera kuyigirira icyizere, gituma ikora ikintu gituma wongera kuvuga ngo ni Uwiteka ubanye nanjye muri ibi bihe, haleluya, Imana ishimwe. Ngo barangije rata bahinda umushyitsi. Imana ikora ikintu gituma abanzi bawe bamenya yuko hari Uwiteka wasenze. Imana ikora ikintu, mwene da, ndagira ngo nkubwire aya magambo. Imana ikora ikintu gituma umutima wawe unezererwa, hanyuma ba bantu bari barakuvugirije induru bazagaruka bakwikubita imbere, haleluya, Imana ishimwe. Imana ikora ikintu gituma bicikamo igikuba, izi ngabo zakwirukansaga zicikamo igikuba, intambara wari uhagazemo icikemo igikuba, haleluya, haleluya, bukene wari uhagazemo bucikemo igikuba, akazi kawe Imana ishimwe igatindeho rata, kubera ko yakaguhaye yavuze. Iyo Imana yavuze, nta muntu wakuraho umugambi w'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Inzira zawe zari zariborotse, Imana zireba igitsure, nizireba igitsure ziracikamo igikuba, wongere wambuke, wambukire ahumutse, ugendere hejuru y'amazi, haleluya. Ntacyo uzaba uri kumwe n'Imana. Imana yacu ni umugabo ukomeye, ni umugabo utabeshya, ni umugabo ujya uvuga agasohoza, haleluya. Njya nkunda kumuvuga neza, avuga ngo urusha ba mama batubyaye agaciro, kubera ko ari wowe ujya uvuga ijambo rikomeye rikatugezaho aho atatugejeje. Imana ishimwe. Njya nkunda kumuvuga neza. Uri umugabo w'abapfakazi, wa wundi ujya ubasha kurengera abapfakazi batagira shinge na rugero, barangiza bakabaho rata. Uri umugabo ukomeye, wa wundi ubasha kurera imfubyi zikabaho, ikita ku batagira shinge na rugero. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ikurebere igitsure. Ibintu byari bikuzengereje, byakubuzaga kuryama, byakubuzaga ibitotsi, byakubuzaga gusinzira, Imana iri kumwe nawe. Ndagira ngo nkubwire ngo we wari ufite ubwoba bwo mu mutima, Imana ije kugira ngo ivugane n'ibyo bintu byagutezaga ubwoba. Imana ishimwe. Ndagira ngo mvugane nawe wari ufite inyatsi mu biganza, Imana irakwambukije, igutuje ku musozi w'ubutabazi, igutuje ku musozi wo kugirirwa neza n'Imana, igutuje ku musozi wo kurengerwa n'Imana, kubera ko mu gicuku cya nyuma Imana ijya yitamurura. Mu gicuku cya nyuma, aho ubona byagucikiyeho, aho ubona byarangiriye, Imana ijya yitamurura, ikagaragara baryamye, ikagaragara basinziriye, ikitamurura bakivuga, ikagutabara bahuze. Imana ishimwe, haleluya. Imana igutabare bahuze, kuko badahuze babimenya bakabyica. Imana ishimwe. Ba Loti baba ari benshi, twaragendanye, tugasengana, tukararana ubutayu, ariko Imana ikwitamurure mu gicuku cya nyuma, kwiyereke mu nkingi y'umuriro. Imana ishimwe. Yiyeretse Abisiraheli ngo bahinde umushyitsi kubera ibintu bari babonye Imana ikoze. Imana ikora ikintu gituma, haleluya, aho wasuzuguriye bamenya ko ari Imana, aho wasebeye bamenya ko ari Imana, aho wasengeye bamenye ko ari Imana, aho wakoreye Imana bamenye ko ari Uwiteka ubikoze. Imana ishimwe, kandi Imana itugirire neza. Hanyuma Imana ishimwe, yari ivuganye nawe ngo mu gicuku cya nyuma, mu gicuku wari utinzemo, Imana yitamurure. Mu gicuku wayisenze, Imana yitamurure. Mu gicuku wayitabaje, Imana yitamurure. Mu gicuku, haleluya, mu gicuku wabonye ko nta nzira, Imana yitamurure kandi yiyerekane, haleluya. Ndasenze mu izina rya Yesu. Uri Imana ikomeye, uri Imana igaragara ahabonwa n'ahatabona. Wavuze neza ko n'urushishi rw'umukara ruri mu ibuye ry'umukara ubasha kurureba, ukarwitegereza ndetse ukarumenya. Ndasenze ngo umuntu wese udukurikiranye, mu izina rya Yesu, mu gicuku yari atinzemo uhaguruke, mu burwayi yari atinzemo uhaguruke, mu izina rya Yesu, mu ntambara yari ahagazemo mwiyereke mu nkingi y'umuriro. Imana ishimwe. Igicuku gikomeye wiyerekane kandi ugire ibintu ufata mpiri. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, kuko uri Imana isumba byose, uri Imana igisobanura ibidasobanutse ku bantu, kandi abakwiringiye bose bazakubona, abagukorera neza bazahembwa nawe. Kandi Data wa twese mwiza, unyemerere, Uwiteka, Uwiteka, umuntu wari ufite igicuku abona butazacya, umuhe ko bucya kugira ngo ashime izina ryawe. Mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amen.